Ndagukunda nanjye nkabika umutima nk'ibanga. Wowe wenyine ni wowe nifuza, unzozi no mu by'ukuri ndakumbura. Inyikirizo buri gitondo iyo mbonye izuba, mbyuka nkibuka isura yawe, ijwi ryawe rirampumuriza, umva isi yose irimo amahoro. Inyikirizo ndagukunda nanjye nkabibika mu mutima nk'ibanga. Wowe wenyine ni wowe nifuza, mu nzozi no mu by'ukuri ndakumbura. Ndagukunda nanjye nkabibika mu mutima nk'ibanga. Wowe wenyine ni wowe nifuza, mu nzozi no mu by'ukuri ndakumbura. Ndagukunda nanjye nkabibika mu mutima nk'ibanga. Wowe wenyine ni wowe nifuza, mu nzozi no mu by'ukuri ndakumbura. Inyikirizo iyo uri kure numva ndi wenyine, ariko umutima uburira aho uri. Amagambo yawe ari mu matwi, ku rusaku rurerure rw'urukundo. Uri kure numva ndi wenyine, ariko umutima uri aho uri. Amagambo yawe ahora mu matwi, urusaku rurerure rw'urukundo. Ndagukunda nanjye nkabibika mu mutima nk'ibanga. Wowe wenyine ni wowe nifuza, mu nzozi no mu by'ukuri ndakumbura. Ndagukunda nanjye, ndagukunda nanjye nkabibika mu mutima nk'ibanga. Wowe wenyine ni wowe nifuza, mu nzozi no mu by'ukuri ndakumbura. Niyo isi yahinduka ikibaya, singureka, wowe ni wowe wanjye. Ninde wambwiye ngo urukundo rurababaza? Njye nararubonye nk'inyenyeri y'urumuri. Ndagukunda nanjye sinaguhisha, sinaguta, uri umutima wanjye, uri inzozi zanjye. Oh, wowe nyine, wowe nifuza iteka ryose. Ndagukunda nanjye nkabibika mu mutima nk'ibanga. Wowe wenyine ni wowe nifuza, mu nzozi no mu by'ukuri ndakumbura. Inyikirizo U Rwanda n'abarutuye bamaze kumenya agaciro k'ikoranabuhanga. Ibyo ubwabyo ntibihagije, kuko banakeneye n'iduka ryizewe ryo kuguriramo laptop zigezweho ndetse na accessoires zazo, kandi ku biciro binogeye amatwi yabo. Iduka ricuruza imashini ziganjemo HP, Lenovo, MacBook, Microsoft Surface, gaming laptop n'izindi zitandukanye. Niyo handi uzi batanga garanti y'umwaka ku gikoresho cyose uguze. Bagufasha guhahira ku masoko mpuzamahanga nk'Ubushinwa ndetse na Dubayi, ukaba watanga avansi ya 50% y'igikoresho batumye, andi ukayatanga akikugezeho. Bakora amasoko, bagatanga ubujyanama ku ikoranabuhanga. Tugane tubafashe muri Isanga, muhawe ikaze. Uri kure numva ndi wenyine.